mfashe umbwira ibyo ushaka kumbwira dore telefone yanjye iri kuri charge. Sabe be umva nyine ni ya salo n'ubundi niyo iri buze kukumakiye nyine bakaguterera inzara. Okay. Tayo umutwe bibi. Mucyo yakuze ibintu byambayeho. Byagenze gute se? Cyagiye nkubwira ngo ngiye kujyana na Aurore kwa muganga. Twageze kuri gate musiga ku muryango ariko nibigira amatelefone hano. Ngarutse mba ndamubuze. Ubwo nyine ubwo ambulance isimutwara ubura ari kubyara. Akundo uruzuye. Nose agiye kubyara ubizi gute katwite? Wabonaga ari kuruka kuri yawe kubera iki se? Twe tugiye nyine kwa muganga ngo turebe ngo afite iki kibazo ariko umuntu abyara atana nindi itagaragara. Kandi ikintu none kiba gisekeje. Umuntu wese ndayafashe ukeneye tobare. Abafite ikintu bita hafi kuruka. Iriya ninda imumereye nabi. Ikibazo mfite ntago ari kuvuga ngo yanagiye no kubyara ibyo ngibyo gatatu nabyihuriye. Usibye kunabeshya atanatwite. Ntabwo ikibazo mfite ntabwo nzi ngari hehe. Telefone ntiriho. Aha nasanzwe yivuriza. Naho nagiyeyo ndamubura. Hamagara abantu biba bose ndababwira nti basi mumbwire se Aurore ameze neza. Abantu bose bambwiye ngo ahubwo bari bazi ko turi kumwe nataye umutwe. Gabi, mana. Cyako cyane ni kure Gabi ariko niyo haba kure hangana iki. Fako ari wembe nje kure nta kibazo. Gabi bite se Gabi. Uvuga utankora ni sawa. Ako se kuma usanze ufite irungu kuki mwaganiza ukabyanga? Ndabwiye ko mfite irungu se n'abakiriya bamfite. Bapfutse ndakura. Uretse ari kujya. Cyane ndahoshe. Dumeze utari kuwe. Cyugira imishiha. Kankure mariko kana se mutwaye. Gabi mwana yanjye mba numva sanze. Sirungu yagura rya kwishana. Ntabwo ujye ukura mu mufite mu mutwe yazima. Mugura nkoraho gurire umva ntamaguru nyine. Uvugishe utankoraho utankiza ayo maguru yawe. Ako sungize ubuse ngize gutya no wagira isi wanyica noneho ibaze ngize gutya uko ngize nyine ibaze. Kereka ngize nk'amahirwe imodoka itanu ngahita ngusunikamo gutya igahita gutwara. Bana wambesire. Ako se turetse ko ubukumba ngize gutya ugatonga ubu ngize gutya ntago wabona no ni wanyica. Akujure kayigenze muganize ngo marirungu tuganire dusabane tugize ako nawe yana yanje irungura reba ryakwishe nkazana kureba sijuka byanga wese ndi kukunukira nabi mba nkurukiye nabi ahubwo imbura muko ubwo turuka iwanyu yose uje ngo uje kureba ngo Gabe Imana izansubiza niwe wanje kandi Imana ngiye izansubiza mbikubwire neza sibyo rata asona tutaberanye ngungu nyine tumeze tumva ndakora we ako se ko nafite ibiro byinshi ndi kubangamiye ubu ngize gutya ndakora tuva mu nzira Sajeka kumera neza irungura ryakwishe wagira karasi abantu banabaye ko ubundi urambaza yacaka we Gabi Gene wanchaka asumana yanje wandekuye ese gutya ndekura ndakubangamiye we bino bikubangamiye kiteretse ko ahubwo si wowe niyo utambangamiye reba ahantu intebe wayisubijamo waruri Karen ndashaka kuzagucana n'ubongeye kuruka hano mashyira abantu baje nuza bagukubite wo kwirukana wiyame Gabi Gene wanchaka yego komanda yanjye nawe we nta buzima njye mbi kuvuga ushaka uzanyica okay washaka iki kugira ngo uve hano nshaka wowe nyine bebe bamuhaye transfer urumva nyine aze transfer yahi nyine yuko agiye kubyara wasanga wenda ibyo bitaro bitamenyereye kubyaza abantu babazi bagiye bamujyanye ahantu nyine baramubaga maze kubona ko tuzuye none ikintu kingi kiri no kumbabaza nuko undi mwana agiye kubyara nta gatenge uragura nta bisharupe nta base se ninda kubwiye ko twite wowe iyo hari ko hadatwite ni hehe hago mbwiye nta muntu numwe mwaba muziranye ukora muri polisi ushobora kureba ukuntu yakurikirana nimero y'umuntu niyo yabizimije nta hantu njye njyamura naho nashinzwe ibintu by'imitekano kuko ngimba nibere hano niturije ariko ko wenda wowe umenyeranye n'abakobwa wenda ufite ukuntu wabandusha bana yanjye nyine dore ikintu cyo gihari sheri wawe we ugireka ariko no kushyura umutwe bebe dore ukuntu byagenze sheri wawe yagiye kwa muganga barangije bamutera ikintu bita tobare ko rero kwa muganga we yagiye nta ibyo bintu batari babifite bamuhaye transfer
transfer bamuhaye transfer adatwite atwite hakiyo nda uhora uvuga warayibonye niwe se kureba amabuno y'ujya ureba no mu nda ye ngo urebe nimba natwite bivuze ko nimero n'ubu ngo bitari ariko mana yanjye nkunda kuri mushaka kuza urukundo rugiye kugusaza reka rero n'uriya wundi nawe watwise nawe ahita azamuka muco ndakwiyamye urabacikira hehe cyakoze ngiye kwicara hano mu rugo nge ndeba agafilime gusa ukuntu inda za mbere uhita ugenda uwundi nawe ahita aza kwataka akubwira ngo inda nawe uhita ugenda na ka kazingo k'agakobwa nabonye kameze kangana nk'umweyo nako gatwika indi nda nawe wirirwa ugenda wumva bose ngo wababuze izundi ku cyana hose uteye inda babyara bababaza muco reka nkubwire ndakubwiye ngo nguhaye gasopo ya mbere n'iyanyuma uzongera kumbwira amagambo nifite agahinda mu mutwe wanjye nubwo nzakwiruka nubwo wowe nzakwiyicira mbu ikindi kintu ngiye kugusaba ngiye nagiye ku bitaro bikuru n'ibyungirije bikuru hose ntaho nigeze mbona n'ibyo bintu byo kuvuga ngo kubyara kurange navuze n'ibimenyetso ari kugaragaza niba ari n'ibyo umuntu twite usibye ko atanatwite urumva ngerageza kujyana hose ari amadispensaire yaba mu maprive hose namushatse namubuze nasubura kumwe ngo wamaye transfer yahise hanze y'igihugu se ubundi ntari gihe mwari muri kumwumva nk'ibintu bitamunukiraga bitangiye kumunukira wewe ikibazo cyawe ubonera ahantu ibibazo aho bitari nakubwiye ngo nabuze umuntu wowe utangiye kuzana ngo iminuka ijite umva nkubwire sheri wa Pierre uzi ko ahubwo sheri wawe nawe yinukiye akihunga nawe yahunze niba ari ikintu cya mbere nicuza muri ino si ni ukuvukana nawe icyo kintu ukajya ukicuza njyewe batazanagufunga umbera isereri wambereye icyo bita vandarateri urunyikaraga hejuru nta na rimwe nshobora kukugezaho ikibazo ngo byibura sunambwira ngo urame igisubizo byibura unanyereke n'inzira umbwire ngo ndagufasha 1 miliyoni tugere ku gisubizo ese ngareba kuntu bawaye umva ikintu ngiye kukubwira kindi sibyo ibyo by'amatransfer ibyo gusa njya mu mujyi hose nagerageje gushaka ahantu nshobora kumukura namubuze mfasha ndagusabye utanteho amagambo utarengeje utundi tugamba twawe ngiye kugerageza nca ahandi ntabashije kujya byibura niba hari naho uzi hari ibitaro bikomeye byo mu ntara wowe jyayo amakuru uze kumenya uze kumvugisha sibyo urabyemeye kari kose subundi reka noneho njyewe ariko cyangwa isundi wahamagara na Fofu Fofu se akaza gukora cyangwa nawe nyine akareba ukuntu nawaza n'ibibazo by'inda tukabafatanya ugacara urange nkaca hepfo ariko warazibateye we ngiye ndifatira Fofu nta kibazo nawe wataka Aurore wawe tuze kubafatanya mucyo numva nakuniga nko kuyicira kimeze nk'urutwe rubi gusa nakubwiye ngo ndakwiyamye gusa ari n'icyo kwirirwa kiryanga urakuruba zizi nda zawe mani nzakubwire ngeze mfite umukunzi hataho ngaho utazanansengera nakwiyamye cyangwa abantu bose baca hano bazi ko ndi umuntu w'umugabo igisebo ndi abantu usenye mbitayeho abantu nge simbitayeho hanyuma urashaka kugera kuki nshaka kugera kuri wowe n'umutima wawe njyewe rero wateye swata njye mfite umugore sinzi impamvu ukomeza kunyikubaho kandi sinkundana n'abantu ako se ko kwikuba gute kwikuba no kugera kuki sibyo ubone ibyo iyo ngufasha gutya nuko unyikubyeho gutya nuje urabigutwaye yego komana ndekura ntuzongere n'ikindi gihe ndakwiyamye wagireka kumera gutyo ndaguteza abantu bose wagireka kunyukina abantu usenge abantu njyana iwabo abantu se barantunze uyu mbwira ngo abantu uko tuwanza muri sukari uziko nshobora kwishyura nk'abakiriya hano baje kundaba bikakunkubitira wase wawe wase wakishyura abantu akose urebe radupira mba nambaye ntabwo nambariye pira binini nk'iby'abandi mba nambaye udupira tugaragaza amanuza amatama sifite nizuza ibinuza mana yesi nijuru wandetse koko sagutya bikubona umutwe umutwe kurya kandi ntabwo ndetse negamenye ndetse negamenye ugenda va mu nzu ntuzongere kugaruka hano ndakwiyamye n'ikindi gihe urasabye ndamutinya se hari ubwo asanze ndi gukwita se ugara icyo ngutwaye azi none twita ntwara umugore se iki umugore cyane twasenye ibyo Masoso Masoso Bayo hano icara hano
none se byagenze bite? Ndakubaza ari njye nawe ninde ukoresha undi? Ni wowe patron. Ari njye nawe ninde uhemba undi hano? Ni wowe. Ari njye nawe ninde utunze undi hano? Ni wowe. Ari njye nawe ninde uyifitiye undi umumaro? Ni wowe boss. Naguhaye akazi k'iki? Boss nakoze iki? Subiza ibyo nkubajije. Naguhaye akazi k'iki? Wampaye akazi nyine gukora imirimo yo mu rugo. Mu kazi naguhaye nigeze nkusabamo ubugambo n'ubujajwa. Ntabwo ibyo bintu Vuga undeba. Umukobwa waje aha ngaha kare wamubwiye ayo magambo. njyewe Umva urarazana ibintu byo kumbeshya ndagukubita inshi. Ndahita nanakwirukana. boss ndarengana ngiye masoso hano haza umukobwa nkamubwira utugambo. Umukobwa waje aha ngaha ukamubwira ngo hano ngo boss yirwa yinjiza abakobwa ngo ni indaya ngo yinjira b'umukara ngo yinjira b'ubururu ngo yinjira b'icyatsi. Nishobora byose. Boss singiye gukubeshya ntabwo mwibuka. Nta mukobwa waje ubyibushye ukamubwira ngo afite ngo ikibuno ngo ni munini ngo ibiki n'ibiki. Nta waje. Hari umukobwa waje mu gitondo ariko Wamubwiye ngo iki? boss namubwiye ngo urashaka boss mubwira ko udahari. Aha. Ibyo kibuno ndarenga. Warengeje aya magambo yandi. Masoso nakubwiye ngo ndagukubita mbite nanakwirukana. Boss cyakoze nakubeshye. Amagambo namubwiye nuko nibuka yuko namubwiye ko hano hinjiyemo abakobwa benshi. Ibyo ni ndabigutuma. Nuse boss. Sindi kurengana sana ntabwo hinjiyemo abakobwa benshi. Bivuze ngo usigaye utanga raporo aha ngaha. Ntabwo ariko bimeze boss. Uriya mukobwa winjiraga aha ngaha uzi uwo ari we? Ni ukuvuga ngo ngiye ntari muri runo rugo. Uriya niwe nyokobuja wawe. Shari. Bibi nanone kweli. N'umuhungu agushizeho amaguru n'amaso ngiye nkureba. Ibyo ubonye si byo Shari ntabwo ari byo nukuri. Ni filime narebaga. None se wigeze ubona mushyiraho amaguru ngiye ko ari we yankiragaho wenyine. Bego ucyuri umunyabinyoma kutambwije ukuri kuri umutinganyi. Ubwo ntabwo ndi umutinganyi Shari. Umungu mwiza nkawe uza kubeshya umuntu nkanye. Untesha umwanya wanjye. None se ubwo urabona namutesha umwanya Shari ntabwo ngiye ndi umutinganyi. Uriya muhungu niwe uzanyikuraho njye ntabwo ndi umutinganyi. Ntabwo uzi ikintu cyabaje mu buzima. Okay, baby basi. Laisse-moi. Uri muzima wowe. Njye ndi muzima nta kibazo na kimwe mfite. Kandi nushaka kunyumva. Sundi cyo kiranamba irebe n'abakora none arimo araniyihamagarirwa. Baby bazi ko ngiye kubyara umwana none umupapa wari umutinganyi uwo mwana amubwira gute? Nuko ntabwo ndi umutinganyi basi nyumva sibyo. Mbamubwira. Basi benje ntabwo ndi umutinganyi. Please nyumva sibyo. Baby uramunga gushizaho amaguru mbi. None se ko wankizaho amaguru bivuze ko ndi umutinganyi njyewe. Okay basi nyumva sibyo. Njyewe uriya muhungu azanyikururaho sibyo. Njye ntabwo ndi umutinganyi. Foshwa si ndi umutinganyi. Ikindi kandi kumbona gutya nkabigusobanurira ntabwo ubasha kubyumva. Sinzi kugira ngo ubyumve nzakora iki. Akishima ngiye mbonye uwo wasanze umukobwa ari kunkora akora wanshira n'amaguru. Ntabwo ndi umutinganyi Sheri. Foshwa si ndi umutinganyi. Araza nkamwiyama akomeza amatiriza ariko njye ntabwo ndi umutinganyi. Ubushize yaranutse aranyanika ari ku muhanda. Ngo tuzagusangira uko byagenda kose ngo yazakugurira imodoka. Wari uzi ko sibyo nabimenya kuki se natuje mo simbikubwira. None se be kuba yavuze ngo azangurira imodoka bivuze ko njye ndi umutinganyi. Njye ntabwo ndi umutinganyi. Mwambabariye ko uretse niwe wari wanagize akari akajyahe ndazira iki kuko n'abakozi ceceka ni wowe mbese nagize iki umva rero kankubwire wa mukobwa we ntabwo nziranye nawe uri kunyumva akugiye kumenya mbese n'abakozi wadokoze iki ndagira nkubwire ko ibi ngibi uraza kuza kubimenya wigize akaraha kajya ariko noneho ahangaha ntuhava uri kwikorozwa uri kunyikorozwa
uri kunyikorozwa uri kwikorozwa mu bikizi mukireke icyo kigize ikintu cyahatari ukanaguzwa se uvanga ibyo wakoze watwitse urugo kugira ngo ahubwo uryoshye nyukubuja byibura namubwira agira ikintu yagufasha mu buzima bwawe. Masoso rero ntakubeshye, narakubaniye neza, naragufashije. Genda ufate icyitwa cyawe cyose, uzinga utwenda twawe twose, uzinga ibyaha byawe byose. Uvangaha uhita utaye wanyu. Boss ibyo ngibyo se byari birimo umva. Mucyo! Boss. Witonze. Mucyo! Oui bébé. Ngo vanga. Nongera mbigusubiriremo. Ndakubwiye nti. Icara hariya. Icara hariya. Mubwiye ngo iki? Umva mucyo. Oui, kuva isa, kuva isegonda n'uyu munota. Umuntu bita Masoso. Genda ufata imyenda ye hariya uyipange. Umusohora mbona atari kiri muri iki gipangu cyanjye. Nta kiri umukozi wo muri runo rugo. Yakoze iki se shu? Uyu mukozi ninjajwete abantu barazanga agatangira kubibwira ubugambo ngo hano muri runo rugo hinjiramo abakobwa buri munsi. Kana ko nanjye narakabwiye. Kagafite utugambo wagira ngo mu kanwa barahakorobye ibintu byose kabonye karavuga kigize imashini isohora impapuro. Cyo bashyizemo byose kahita kavuga. We abantu bose barinjira muri iki gipangu kajya gushyomaguzwa uvuga abantu uvuga urabazi wagicucu urabazi. Boss singiye kubabeshya pe nkigera muri Kigali nimwe mwambere ababyeyi ntago nayimbizi kuri ari mabo ja boss nase wugeze ubimbwira. Hanyuma se kuko wigize umunyamakuru ko waje icyuje gukora ngo ari uguteka kugenda uvuga akantu kose ubonye uvuga. Umva boss sibyo umva icyo mubwira cyo. Ah boss winkorera kuri mukuru wanjye mucyo wambabariye mako boss mu nyumve sibyo. Umva nkubwire umva gutahana nubwo bihagije. Igicuku cy'abakinishi utajya kureba nyoko warya ngo witwa Makurata ugende umurebe ugende nituzanye no kukubona ibintu byose kabonye kuza karavuga ngo ndi ikigoryi ngo mukuru wawe ngo yabyaye ngo urunungo rw'urumara ndi urumara none urwo rumara rakubwiye ngo taha mucyo basi mu nyumve sibyo boss ndagunda gutakambira basi sibyo. Urabizi ko jona arimo kuguza amafaranga yo kujya mu cyaro. Ndagusabye mu nyumve mucyo ntabwo nanjye ari ngewe n'umuntu wananiye kandi ikindi niba umuntu warakunaniye harya mvuze ngo iki taha ubanze uwo muntu ubusudire wawutera mikoroshi wagenda ukawuhoma wawushyiraho supaguru boss ntago nkeneye umukozi w'injajwanga. Ugiye kwemera gusatura umwoyo kubera ibintu by'iyisi. Be ntago nje ibyo bintu none se kankubaza ubu nagiye gushingira iduka ari ukubera ko ngiye ndi umutinganya cyangwa watanze nyine. Be ntago nje ndi umutinganya fasha uwo nje ntago ndi umutinganya basi nyumva sibyo. Oya wimfukamira nje ibyo birarambabaza nabyo. Nyine birakubabaza ariko nje babarura nyumve unyizere sibyo. Ikindi kandi nje ntago nshobora gukunda n'umuhungu mugenzi wanjye. Kandi ntabwo nifuza kuguhomba sibyo. So just basi nyumva bwarimo unyizere nje ntabwo nje ndi umutinganya kuba aza kundeba ashaka ko nje dutingana ntabwo nje nabyemera kandi ndagufite. Gabi ibintu byose uri kuvuga kamubwiza ukuri sinakunda n'umungu umutinganya cyambere sinakubyara uyu mwana imba nzajya kubigenza gute simbizi n'Imana n'inkuru reka mubwiza ukuri nje nawe tuhawe duhagaritse ngume mu butinganyi bwawe gumana kira gihungu kigenda cyawe. Karen ndakwica. Usubundi ninde wabantumye ko ngo ninde wabantumye koko ngo iki ngo iki ninde ndi kubaza sinakoze iki ngo kozi uri bukimenye hari uko tuziranye nge nawe uri bukimenye kunkanurira wakinishije ibintu utagombaga gukinisha. Urukunyumva? Wakinishije ibintu utagombaga gukinisha. Bambwiye umuntu wabantumye namukozi. Ngo iki? Nyine
nakoze iki gituma mungira gutya mumubita mukanzirika gutya ahantu nabikubwiye wakundanyeho n'umuntu utagombaga gukinisha ese uwo muntu ninde njyewe basi mureke nkora akazi buragi sinye mvuga singa ushaka mu rugo rwanjye ndabasabye bavandimwe ndabasabye babyeyi urumva nimwe ababyeyi mfite muri Kigali mucyo reka witonze tumwirukane tumubabarire umva reba hano turebe ayica ubu niwe mwirirwa nahanga ni uza mufuti yawe umva ngwerera ati ikintu uri gukora shu reka iyi mayonnaise taye ndakura umva mucyo ndagusabye byibuze nzajya nkora akazi ariko ntavu sibyo bose njyewe nzajya nca amarenga ugana n'uwo ngo niwe mwirirwa nahanga umva mubwire ngewe ikintu cya mbere nshaka yuko wakosora birakubitesi ngewe ikintu cya mbere ngewe nguhitiyemo y'amafaranga boss washakaga ngo kuguriza nayakugurize boss hanyuma ari nayo utega mutaha ikindi kandi gira vuba ubone igihe ukatishije ubone igihe ugerera za gatsi mwanyigishije igeze aho ngaho mucyo tukubabarira iki urabona mukuranye zagiye gira stress zo kudushakira ibyo turya anagire nawe kwirwa muconda nakora ubugambo undi ku cyubukozi bwose bugira ubugambo mucyo Yesu kugira amagambo ahubwo namubwiye okay mva nkubwire ngiye ku bwanjye ngiye kukubabarira ariko ndabyumva ariko nakubwiye ngo don't touch my bitese kumva ikintu ngiye kukubwira hakazagira n'agafoke ngiye mbona kajeho ikintu ibintu bimeze nk'ibisatsi uzahita utaha tuzahita tukwirukana vuba vuba utaha ntabwo nzongera kuvuga ukuri kw'Imana cana canga ubwa mbere n'ubwa nyuma nzongera kumva wazanye ijambo uvuze utahawe uburenganzira cana ugende se jya hese ubundi bijya gushya bose bijya gutungana ikindi ahangaha muri runo rwo akenshi niwo uhirirwa ubwo nzongera kumva ubugambo nk'ubwo ngubwo nawe wakabaye umukaruma nk'umukozi uri muri runo rugo ngiye nawe ese kandi ngiye kuzataha hari undi muntu uri hano kenshi nose kwera ngiye ndi kuzira ko wirwa uzana ibyaha ngo nako ndi kuzira bari bibiye rwabaza ahangaha Shanda nayo udaheruka abakobwa ufite umujinya ushaka kurangiza nakumvisha ntawuzi umuntu rero wakudutumye urumva yakutubwiye ko tugomba no kukwica ugapfa mfite iminota mike cyane kuri iyi si mwandetse nkitahira kuko n'iwacu bamba ngo mwandetse nkitahira kuko n'iwacu kurya bamba nini gitesa ariko wanyo bakubuze urabona wowe untera impuhwe wakundanyeho n'umuntu utagombaga gukinisha ese uwo muntu ninde zengurutse ubwonko bwawe ntawe uzi mukundana wantuma kunyikisha nicyo nakubwiye ngo wakundanye n'umuntu wibeshyeho ushaka kumumenya mbabarira mumbwira n'ukuri ntawe waketse ni Roman